Hari impamvu ikome tugomba kumva ijambo ryahindura ubuzima buri munsi. Impamvu ya mbere no kwa kanyabugabo kwigirira icyizere kwirema imbaraga cyangwa se guterwa imbaraga n'ibindi bijyana n'ibyo. Ndakubabwira ko bimeze nko kwiyuhagira. Iyo agaritse kubikora cyangwa kubikorerwa uhita utangira kunuka. Tugomba gora twiyuhagira buri munsi rero kugira ngo tutanuka. Impamvu ni ijambo ryahindura ubuzima tugomba kuryumva buri munsi. Kubera ko bidutera imbaraga bimeze nko kwiyuhagira. Iyo agaritse kubyumva uhita utangira kunuka. Tugomba kumva ubutumwa bwiza buri munsi kubera ko twibagirwa buri munsi. Uyu mugabo namugarutseho nyuma yo gusoma igitabo How to Win Friends and Influence People. Cyasohotse mu mwaka w'1936. Ariko yari yaranditse n'ibindi bitabo bitandukanye birimo How to Stop Worrying and Start Living. Ko hagarika guhangayika ugatangira kubaho. Iki cyo cyagiye hanze mu mwaka w'1948. N'ikindi gitabo yigeze gusohora mu mwaka w'1915 nicyo yise The Art of Public Speaking. Ubugeni burimo kuvugira mu ruhame. Igitabo cyagiye gifasha abantu benshi cyane mu bijyanye no gushira ubwoba niba ariko navuga abantu bagahangara ubuzima bakabaho. Ni umwe mu beza isi yagize mu kuvugira mu ruhame, mu kwandika ibitabo, mu gufasha benshi guhindura imyumvire no guhindura ubuzima. Uwo nta wundi rero ni Dale Carnegie. Dale Carnegie yavutse ku ya 24 Gushyingo mu mwaka w'1888. Yavukiye Maryville muri Missouri. Yari umwanditsi akaba n'umwarimu ukomeye cyane uretse ko yabayeho n'umusirikari mu gisirikare cy'Amerika mu gihe cy'intambara ya mbere y'isi yose. Azwi cyane mu gitabo yise How to Win Friends and Influence People. Kiri mu bitabo by'ibihe byose mu guhindura imitekerereze n'imyumvire y'abantu. Amazina ye yose ni Dale Abison Carnegie. Yakuriye mu muryango ukennye cyane. Se umubyara ni James William, yari umuhinzi naho nyina Amanda Elizabeth yakoraga imirimo yo mu rugo. Mu mashuri Carnegie ntabwo yarazwi cyane, ariko yubahirwaga amwe mu magambo yaganirizaga abanyeshuri mu bikorwa by'imyidagaduro byaberagaho yigaga. Aho ku ishuri kandi hashinze club ijyanye no kujya impaka ku ngingo zitandukanye. Yagiye anitabira amarushanwa menshi yo kuvugira mu ruhame. Ibi byatumye rero abininyoza mu kuvugira mu ruhame. Ikindi wenda nakomozaho nuko mu gihe cy'intambara mbere y'isi yose Dale yinjiye mu gisirikare cy'Amerika amaramo umwaka. Akaba azwi cyane nyine nk'umusirikare wa Amerika kandi warwanye mu ntambara ya mbere y'isi yose. Ntabwo ndi butinde cyane ku bijyanye n'ubuzima bwe bwite, ahubwo munyemerere tugaruke kuri amwe magambo yahindura ubuzima agiye avuga cyane ko ari nayo benshi baba bategereje kugira ngo bayakuremo amasomo y'ubuzima muri rusange. Yigeze kuvuga ngo niba hari icyo ukoreye umuntu runaka ntuzigere ubyibuka, ariko umuntu nagukorera ikintu runaka ntuzigere ubyibagirwa. Muri make nufashe umuntu runaka ntuzigere ubyibuka cyangwa se ngo ubizirikane, ariko umuntu nagukorera ikintu runaka ntuzigere ubyibagirwa. Carnegie yaravuze ngo ujye uhora uzirikana ko umunezero udaterwa n'uwuriwe cyangwa se ibyo utunze, ahubwo umunezero wa nyawe uterwa gusa n'ibyo utekereza. Tangira rero buri munsi utekereze ku bintu byose ugomba kwishimira, kubera ko umunezero uturuka ku byo utekereza, ntabwo ari ibyo utunze cyangwa ikindi kintu icyo ari cyose kirenze ibyo utekereza. Aranavuga ngo iteka ryose iyo udahugiye mu byo wifuza kuba byo uhita utangira kuba umuntu udashaka kuba we. Iyo udahugiye mu byo wifuza kuba byo, iyo udahugiye muri njyewe mwiza uhita utangira kuba umuntu udashaka kuba we, uhita utangira kuba njyewe mubi. Yaravuze ngo wibuke ko uyu munsi ari wa wundi wari uguhangayikishije cyane ejo hashize. Ujye uhora wibuka ko uyu munsi ni wa wundi wari uguhangayikishije cyane ejo hashize. Carnegie yaravuze ngo mu gihe ukorana n'abantu zirikana ko utari gukorana n'ibinyabuzima bishyira mu gaciro, ahubwo uri gukorana n'ibinyabuzima biyoborwa n'amarangamutima. Carnegie yaravuze ngo byinshi mu bintu by'ingenzi ku isi byakozwe n'abantu bakomeje kugerageza mu gihe byagaragaraga ko nta byiringiro na bike byabaga bihari. Ibyandi bavuga ngo igitonyanga gitobora ibuye atari imbaraga gikoresheje ahubwo ari guhoza. Carnegie yaravuze ngo ubwoba n'umusaruro wo kutigirira icyizere.
kutigirira icyizere n'umusaruro kutamenya icyo gukora kutamenya icyo gukora n'umusaruro kutagira ubunararibonye kutagira ubunararibonye n'umusaruro kutagira ishyaka byo gutangira ikintu gishya Carnegie yaravuze ngo amagambo meza uvuga nonaha ushobora kuyibagirwa mu buryo bworoshye cyane ariko uri yabwiye akayagenderaho ubuzima bwe bwose bikaba byiza rero iyo ari amagambo meza niyo ari amagambo mabi ariko niko bigenda ushobora kuvuga ijambo ukaryibagirwa nonaha ariko umuntu uribwiye akarizirikana ubuzima bwe bwose nibyo bavuga ngo bisaba amasegonda kubwira umuntu amagambo meza bigasaba amasegonda kubwira umuntu ko hari ikintu cyiza wamubonyeho ariko ubibwiye ashobora kubigenderaho ubuzima bwe bwose Carnegie yaravuze ngo abantu bashobora kwitwa abatsinzi keretse igihe bazabashimishijwe n'ibyo bakora kugira ibyo ukora bigushimishije rero ni intambwe ya mbere ikoganisha ku gutsinda iyo ukora ibyo ukunda ntabwo wumva imvune iteka ryose umusaruro ukurikira akazi kanoze Carnegie yaravuze ngo ntuzigere ubaza umuntu ikintu cy'ingenzi kuri we ahubwo itegereza ibyo atakazaho igihe cye uzahita umenya icy'ingenzi kuri we mbwira ibintu utakaza igihe cyawe cyangwa se utakazaho amafaranga yawe mubwire ikigushishikaje ntuzigere ubaza umuntu ikintu cy'ingenzi kuri we ahubwo itegereze ibyo atakazaho igihe cye n'amafaranga ye icyo nicyo kintu cy'ingenzi kuri we ari wigeze kubivuga yahoranya aravuga ngo mbwira ibintu utakaza igihe cyawe n'amafaranga yawe mubwira imana yawe umuntu ni igisobanuro cy'ibyo atakazaho igihe cye n'amafaranga ye mbwira ibigutwarira amafaranga umbwira ibigutwarira igihe mubwira imana yawe Carnegie yaravuze ngo hangara bya bintu ubona ko bikurenze uzatungurwa n'uburyo ubwoba bwawe buzagenda nka nyombere uko uhangara ibikurenze niko ubwoba burushaho gushira aranavuga ngo niba ushaka gutsinda ubwoba ntukicare mu rugo ngo ubitekereze ahubwo sohoka hanze uhuge sohoka hanze ushake ibintu uhugira bizakurinda ubwoba yabishimangiye neza avuga ngo ubwoba nta handi buba uretse mu bitekerezo Carnegie yaravuze ngo isaha imwe yo gutegura ishobora kugukiza amasaha 10 yo gukora niyo mpamvu gutegura ari ikintu gikomeye cyane aramugaho yigeze kuvuga ngo numa iminota 60 yo gutema igiti nzakoresha iminota 55 ntyazishoka ntegure iminota 5 izabihagije yo kuba natemye igiti kubera ko nzabona ntyazishoka mu buryo bwose bushoboka impamvu gutegura ni ikintu gikomeye cyane mu bijyanye no gutanga umusaruro Carnegie yaravuze ngo mu rugendo rw'ubuzima uriya ukandagira buhoro niwe ubasha kugera kure intego y'urugendo ntabwo ari kwihuta cyane ahubwo no kugerayo amahoro kandi ukagera kure hari navuga ngo aho guhangayikishwa n'ibyo abantu bakuvugaho kuki utamara igihe ugerageza gukora ikintu bazishimira aho guhangayikishwa n'ibyo abantu bakuvugaho ngo umare umwanya ubyitayeho uwo mwanya wakawukoresheje uri kugerageza gukora ikintu abantu bazishimira hari navuga ngo amasengesho yawe yose yakabaye yo gushimira ku by'Imana yaguhitiyemo kubera ko Imana ikemura ibibazo uko ibishaka kandi ntikeneye inama zawe amasengesho yacu yose yakabaye yo gushimira ku by'Imana yaduhitiyemo kubera ko Imana ikemura ibibazo uko ibishaka kandi ntikeneye inama zawe kubera ko ireba ibyo utabasha kubona ari igihe wita ikintu kibi kandi Imana yo iri kubona ko ari bwo buryo bworoshye cyane bwa gukiza ikibi kikirushijeho mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo mpamvu mu bikubaho byose byaba byiza cyangwa bibi amasengesho yawe yose yakabaye gushimira ku by'Imana yaguhitiyemo kubera ko Imana ikemura ibibazo uko bishaka kandi ntabwo ikenera inama zawe aranavuga ngo nukora amakosa uzakora amakosa mashya ntuzigere ukora ikosa rimwe inshuro ya kabiri niba uhora usubiramo ikosa rimwe ku ruhande rumwe ntabwo riba rikiri ikosa uba warabigize amahitamo uyu mugabo aravuze ngo ntugatinye abanzi bagutera ahubwo jya utinya inshuti zikureshya dayimonozi ni nziza cyane kuruta marayika yiyoberanye Carnegie yaravuze ngo kudakora bitera gushidikanya n'ubwoba mu gihe igikorwa kibyara icyizere n'ubutwari yaranavuze ngo ntukite cyane ku by'abagabo bavuga
reba gusa ibyo bakora. Igeze no kuvuga ngo kunda abantu n'ugategereze ko abantu aribo bagukunda. Carnegie yaravuze ngo umunaniro wacu akenshi ntabwo uterwa n'akazi, ahubwo umunaniro wacu uterwa no guhangayika. Ntabwo akazi ariko kagutera umunaniro, ahubwo ikigutera umunaniro ni imyumvire yawe guhangayika. Aranavuga ngo hari inyungu nyinshi mu kwikorera kuruta kugerageza gukorera abandi. Uyu mugabo yaravuze ngo buri munsi ni ubuzima bushya ku muntu w'umunyabwenge. Aranavuga ngo iyo ubuzima buguhaye indimu uyikoramo umutobe, iyo ubuzima buguhaye umuravumba ukoramo umuti, iyo ubuzima buguhaye urusenda urarutekeka ukarurya. Buri kimwe cyose ubuzima bwaguha ushaka kukibyazamo umusaruro. Yaravuze ngo niba udashobora gusinzira noneho haguruka ugira icyo ukora aho kurya muhangayitse. Ntugahendahenda ibitotsi mu gihe byanze, kubera ko burya kurya mugasinzira ni ikimenyetso cy'uko umunsi wawukoresheje neza. Kubura ibitotsi ni ikimenyetso cy'uko umunsi wawukoresheje nabi. Niba rero udashobora gusinzira, niba utari gutora agatotsi, haguruka ugira icyo ukora aho gukomeza kurya muhangayitse. Uyu mugabo aravuze ngo itandukaniro riri hagati yo gushima no gushimisha nuko bimwe bivuye ku mutima ibindi bikaba bivuye ku munwa. Niryo tandukaniro riri hagati yo gushima no gushimisha. Bimwe biva ku mutima ibindi bikava mu kanwa. Umagambo yose Dal Carnegie yavuze mu nyemerere nyasoreze kuri iri, yaravuze ngo uyu munsi nicyo gihe cyonyine dushobora kubaho. Nta gihe nyacyo uzabona kiruta uyu munsi rero. Niyo mpamvu muri buri kanya kose ari cyo gihe cyo kubaho. Kubaho none nicyo bisobanura. Ubwenge, umutima na roho bikaba biri muri buri gikorwa cyose ukoze. Nta mpamvu yo gukora igikorwa kimwe ariko umutima wibereye ahandi, ibitekerezo byibereye ahandi, roho yibereye ahandi. No, uyu munsi nicyo gihe cyonyine dushobora kubaho. Kubaho byuzuye rero ni ukubaho none. Ana magambo meza cyane yavuzwe na Dal Carnegie, numwe mu beza isi yagize mu bijyanye n'ubwanditsi. Umagambo yose yavuze nta na rimwe bidafite imbaraga byo gukomeza gufasha abantu guhindura ubuzima, ariko ushobora guhitamo ingenzi akaba yagufasha gusunika imenzi. Uzirikane ko amagambo yose wakumva yahindura ubuzima. Nta kintu yakumarira mu gihe udashyize mu bikorwa. Ibitabo byose wasoma, ubumenyi bwose wagira, nta kintu byakumarira mu gihe udashyira mu bikorwa. Dal Carnegie rero yarakoze kubaho. Birumvikana ko amagambo ye ni amagambo rwose y'ingenzi mu gufasha abantu guhindura ubuzima.